Ndi Papa Sava. Wasaragwa. Noneho iyi nturire noneho yemeye ubuki, urasomaho ukumva ukanomera. Nturire se n'urwagwa? Ntese urwagwa rurimo ubuki si Vuga. Inturire. Umutsama ni inzoga y'ubuki n'umutsama. Umutsama. None se iyi ni iyi? Ko nararya urambaga inda. Aya kari akagoze nabaniriye ku icyo kizo nkona njyewe n'igisingira n'isaha yo kurya igihe cyose mba ndya. Ko rwasarangutse. Nta nubwo ari ugusaranguka gusa, ahubwo urwagwa ariko rumaze nk'iminsi ingahe? Uyu ni uwa gatandatu. Iminsi 6. Ariko nashyizemo ibinyagu. Ibinyagu cyangwa washyizemo ubuki? Nyine ubuki, nese ibinyagu biba birimo iki? Ntabwo buyunguruye. Wongeze rutayungurura se ntabwo ubibona, wongeze rukubirindura ahubwo. Ashaka rumbirindure, none ndi muri congé iyo munsi ndavuze ngo ntitwakoze. Wongeza ni ugusinda. Oya, ntabwo nasinda, ariko imyaka mfite sinyemera gusinda. Nuko rero umugabo agira atya, wambwiye ko uyu munsi ko umunsi wa congé yagutera story. Uyu munsi noneho ufite story, noneho mfite yatungi. Ngo byageze bite? Hatungi, Hatungi ubwo ni kuri Noheli ishize. Tuyagira atya rero, aduhamagara ati: "Manudi hamagaye na DJ DJ, hamagare na Cyaramazane kiriya gifite akata gato." Bati: "Muze musure, urumva mbakubita ikintu cyitwa ikinkwage." Turagiye. Ubwo ninjye wariye musi nk'umuntu nyine bakora, ninjye wari umusi w'ikirori. Baranyweye, barasinze. Njye kigira n'abarwayi sinabisomagaho, barasinze. Hatungi, urumva umugore we niwe waza wazanaga icyo kunywa mu rugo. Bibaye saa 8 top, Hatungi atangira abwira umugore. Noneho Hatungi we, kubera ko yasinze, yari azi ko yanywereye hehe? Mu kabari. Reka da. Kandi turi mu rugo iwe. Hatungi urabizi iyo yatangiye kuvuga kandi numucecekesha ngo bishoboke, aravuga prrr, turagurika. Hatungi ababwiye umugore ngo: "Ariko ubundi wagaseriveri ngo ubundi aha ko habaga ibikobwa byiza biseriva, ngo wakagorye wagaseriveri k'agacucu, ngo umuntu atumaganyira kironzora, ubundi waje ute?" Akabona agahita abwira Ubwo umuntu ari Didasiyene. Abwira Didasiyene. Reka da. Ati: "Ubundi ahangaha hamenyereye kuba ibikorwa bifite amabuno by'inzobe." Ati: "Aka kantu k'umukara gawibuye kageze hagati." Ati tugakubita, ati uyu nawe ugira wakigoryiwe. Reka. Urumva umva, ariko hano nkubwire, umva nkubwire wagaseriveri we. Umva, nimba wenda waje gukora itabure yanjye ntuzayigarukeho. Numva n'ubundi akantu kameze nkayo mbona gasize mu rugo. Nkumva akantu ngo nta pasi y'ibyana se ngo bitose mufite umugore. Byageze kugira kuri Yaka iryo jambo. umugore pase. Harimo amwe avuga ngo ni agaseriveri, ese abona ko ari umugore we? Rero ubwo abantu bahereye saa 11 banywa, bageze saa 8 z'ijoro banywa, ubwo ni n'undi munsi. Ntabwo barwanye? Bararwanye se, ninde wari ubashije guhaguruka? Nabona bari kurwana. Bari bameze nka cya kigabo. Ahubwo ni ukuvuga ngo bukeye Hatungi ntabwo uzi aza ku kazi ashumitse akaboko. None se ko mvuga ngo ngiye ngo ngira umunwa, uzi umugore n'imyaka akamudiha. Reka da. Yaravuze ngo reka ziragushiramo, urambwira aho kabari unyweramo, urambwira ibyo bikobwa bifite amabuno, urumva n'iyo pasi uraza kuyimbwira. Nyine ibuka na cya kigabo cy'ejo bundi, man. Akararyo ndarwo n'urugoryi. Rwa runtu si urumara koko, si Ariko urunini. biriya babyita ubusinzi cyangwa ahubwo biriya babyita ubusazi. Yewe rero yanyuzeho hano, abona arimo aragenda afungura iki risani. Njye navugaga ngo oya, urareba ukuntu ureba ibintu ukavuga ngo ese igikorwa avuyemo. Kandi ubwo nari mvuze ni Aracyari mu nzozi. Aracyari mu nzozi z'ibyo yari ari kukwakwanya, ngiye kubonesha ku rugi hano. Urugi uru nirwo rugabo rufite rungana kuri rukanyara ku rugi. Aratungereje. Iyi ni ishyano. Atungereje bwa mbere, atungereje bwa kabiri, mba ndagiye mu komyene wa mugabo uri mu biki. Ngo winera muri toilette, ngo ubundi iyi toilette z'abantu bangahe? Ariko inzoka si ikintu. Umva, reka ninywere harya ngo. Ariko yari afite umukobwa utose. Ariko ubundi amahirwe y'abantu badafite ubwenge azate kugira ngo abone umukobwa mwiza kuriya. Ariko uriya mukobwa, nimba hari ikintu cya mbere cyabayeho ku isi, niwe muntu wa mbere wasebye ku isi. Uzi ko yasanze umugabo arimo azunguza amaze kunyara? Umukobwa isoni zaramwishe, urumva asubira mu cyumba akuramo agatambaro. Urumva yaje akanuye neza, yasohotse. Hagaragara ijisho rimwe yazinze. Ariko ubundi nabwiraga umukobwa ntiwisebanye, urumva ntimwasange ngo oya, ngo arasebeje. Kuva mbaye. Ngo arasebeje, ngo ibi si ibintu, ngo aka ni agaso. Ako nk'ubwo igihe muba mwahereye mubwejagura, ntabwo mwumvaga ko ndi kuri telefone? Kubwejagura? Ahantu h'abagabo barabwejagura. Aho mwahereye isaha yose irashira muri mu magambo, ntabwo muba mwumva ko umuntu akeneye kuvugana n'undi kuri telefone? Ariko wa mugore urwaye iyihe ndwara? Abantu b'abagabo turimo turabwejagura. Murimo murakora iki se? Ntabwo mushobora kuvuga gahoro se? Mbese ubundi ntabwo tunyuze hano, ntabwo dusanze hano. Si umuntu tudusanze aha twibereye neza. Twiganirira ikibazo wari ufite n'iki? Wagiye ugafunga urugi, ukajya muri garde-robe, ukitabana n'uwo muntu wawe. Ndenda se najya muri garde-robe? Ndenda kujya nirirwa nifungirana mu byumba? Mwe mwasohotse mukajya. Mwagiye muri salle se? Nujya muri salle ugahamagara, hari umuntu uri bukumve? Ikibazo cyanyu ni uko umuntu ababwira ntimwumve, muba mushaka gutera hejuru gusa. Ubu muzi ndi kuvugana iki n'uyu muntu turi kuvugana? Ubwo si ibintu uvuga udashaka ko n'abandi bantu bavuga, urumva utari kuga Nabijyane muri salle. Tugambanira se? Bijyane muri salle cyangwa usohoke Iya, hanze. We nkugambaniramo ibiki? Iyo umuhamagarira hanze se, ntuze kuduteraho induru. Nababwiye ngo mfite ibyo ndi kuganira n'uyu muntu, ntabwo nasohoka ngo ngende. Mwebwe musohoke mujye kuganirira hanze, mujyane n'izo nzoga zanyu mujye kunywa. Uwo muntu uko ubanza akomera. Ntabwo se muri kumva ibyo ndi kuvuga? Ah, twabyumvishe mabuja, twabyumvishe. Mwinsembura. Birumvikana ariko. Birumvikana. Mufate amayoga yanyu musohoke mujye kunywera hanze. Kadutwara amayoga. Wari mwamuduhatse mwokabyara mwe. Tubahakamo ibiki se? Wese ntabwo wumva uri kugenda. Ubu uravuje kuvugira hano. Manu, haguruka ugende. Wasohotse. Ariko hari ibintu biba. Bwo kwica n'ubwo burenganzira bwo kwicara mugasangira, wagira ngo nawe nta bundi bwenge agira. Ni ukuvuga ngo umutego uciyemo kangahe? Ndakubwiye ngo ubu ngubu noneho projet yanjye ahise ayishyira ku 150%. Noneho njye ndi kubona nka kuri 200, kuko uko twabikekaga ahise azamura level. Urabibonye? Ariko mbega umubyeyi! Ariko we noneho ntabwo ubizi, noneho mu buriri abakubita imigeri ku kabona, nkubita mu rutirigongo, akubita he umugore uryama akankubita n'umugeri ku gutwi. Ariko ko numva ahubwo arenze jetiri. Mbese baragira ngo mbigenze? Ubu se urumva nyine waba wabikoraho icyo wowe? Njyewe ngo nimbyare umuhungu, ngo kandi ngo mbyare impanga, ngo agire bane, ngo atongeye gusaza. Ese ibyo bintu ubundi umuntu arabyaha ko bitangwa n'Imana? Ndabizi se. Abantu babaye bato. Noneho nanjye ndi kumubwira nti reka tureke gupfa ibyo bintu, wowe shaka amafaranga, ni wowe washegeye kubyara impanga. Oya, atarashaka amafaranga ahubwo reka Shaka amafaranga tugende tujye hanze, ibyo bintu babidukorere, ntanga intanga babidukorere. Hanze se byabwo se byakunda? Birashoboka, hari ibyo bita in vitro. In vitro, umuntu akaza akamuguterera inda, umuntu ubyara abantu abyara benshi se? Oya, twebwe ubwo twagenda noneho twebwe bagafata intanga yanjye n'iye, bakabihuriza muri laboratwari. Noneho iyo bigeze mu cyo bita embryo, ariko baba bari kubikorera muri laboratwari. Embryo si iba mu nda se? Ariko baba barimo kubikorera muri laboratwari, bakora ikintu kimeze nk'uko nyine. Noneho byagera mu cyo bita kwisatagura cyangwa kwigabanyamo, icyo bita clivage, noneho bo bakabisatura ukwabyo ku buryo ushobora guhita ubona n'impanga n'esheshatu wazibona. Yego. Clivage bo barayikora nta kibazo, zikavamo, ariko ayo mafaranga asanga ni Izo se ubwo ziba zuzuye? Ziba zuzuye, intanga yawe n'iyanjye twatanze se. None se? Ariko inaha ntago sinzi niba bibaha za Faisal na hehe, ariko urumva ariko ari kungora. None kutabyara bitera ibibazo bingana kuriya? Kubera ko mwana gowe ariko uzi ibintu yarankoreye ejo bundi jyewe. Baby, baby, can I hold? Maybe if I talk to you, I want. Ooh, on the dark time, Manu! you'll be mine. Manu! I'm sorry. Is what I Ako Manu, wumva ukora neza mu bwonko? Ndaguhamagara rimwe, kabiri, gatatu, utanyitaba. Nari ndi kumva umuziki ariko mabuja. Akuba wumva utari ikigoryi? Se kumva umuziki. Wowe urumva umuziki, uzi neza yuko umuntu ashaka kuguhamagara ntumwitabe? Ubundi se reka nkubaze, kuva mu gitondo nta kindi kintu ushobora mbese? Ariko Wiriwe uhennye muri utu tuntu tubiri ngo uri gufura, nta kindi kintu ugeze ukora kuva Mabuja, bwacya. Inzira koropye, urumva ibikoresho byo mu gikoni, igikoni cyose kirasa neza, kirapyenyemuye, n'amakaro nayogeje, nari ndi gufura amataburiya y'akazi. Manu, watetse? Ariko mabuja, mwarambujije ngo sinzongere kwibeshya ngo njye mu gikoni mu gihe muri aha ngaha, ngo sinkajye nibonekeza ngo Ziba. Shyira ibya bintu aho ngaho vuba. Fata ibi bigori bisekure, gira vuba vuba kandi ubisekure, kandi ubisekure neza, mbone umuceri wabyo. Se mabuja, ndasekura ibigori, ndashya amaboko, byagiye ku cyuma nk'uko bisanzwe bijyayo. Ngo iki? Si ibigori umuntu yabisekura n'amaboko, ukabisekura? Byagiye ku cyuma hejuru y'uko se uri gukora iki hano hejuru? Mbabarira umbwire nk'ikintu uri gukora hano gituma mfata amafaranga yanjye nkajya kuyatangaguzwa ngo ngiye gushesha ibigori. Uri gukora iki hano? Nyamara mabuja, buriya dore n'ubundi ni bikeya, nta nubwo bitwara amafaranga menshi. Nta kintu cyaba kirenze pe. N'ubundi se ko umuntu n'ubundi bushobora kuyagundiriza, n'ubundi akayasiga. Akomana, uba wumva uri sérieux neza mu mutwe? Ubwo ubwonko bwawe ntabwo butumamo umwotsi? Ko se mabuja, aho kuri kumbwira ngo nisekure ibigori Ndavuze ngo va muri ibyo bintu, ufate ibi bigori ubisekure, kandi ntunsubirishemo kabiri. Basi ubwo noneho ikibazo nimba ari amafaranga, reka nanga yanjye, ariko ubuze amaboko yasekura ibigori bikanoga. Ngo utanga ya, uravuze ngo utanga yawe? Ese nimba ikibazo ari amafaranga, kugira ngo ngende njye gushya amaboko, sinayatanga we. Manu, undusha amafaranga? Aha, nabyo birenze 200 ibi. Undusha amafaranga? Oya, Ndagutunze cyangwa urantunze? Urantunze, mabuja. Ntunahaguruka we, gira vuba vuba. Akira se nyine kandi ntunsubirishemo, gira vuba vuba. Mvuze ngo iki? None se mabuja, nimba ari ukubisekura, basi ubwo reka mbigerageze maze kurya. Noneho uzi icyo utari uzi? Urarya ari uko ibi bigori mbona neza ko wabisekuye, ndi kubona umuceri wabyo nta n'akazi na kamwe karimo. Uranyumva? Urimo uranyumva? Ndimo ndumva. Singaruka aha ngaha. Ni umuntu mubi byahatari. Noneho njyewe ntabwo uzi ibyo yarankoreye. Hamwe ho nabona bw'ineza yawe, Mucunguzi, byanteye imbaraga, bintera gukomera, Mwami wanjye. Nzahora nkwambaza, nzahora mbibwira bose ko wankijije, Mwami wanjye. Ijuru n'isi n'ibyawe ubigena uko ushaka. Mwami w'amahoro, ntukarwarire. Mwami w'imigisha. Ako wa mugabo wigize imburamukoro, nta kindi kintu ushobora gukora ahangaha? Nta wundi mumaro ufite hano? Asa nkugize nte? Iyo ubyutse ujwigira nka nyirabarazana. Ujya wumva? Itabaza. Ariko nshakaho iki? Njyewe ngo ngushakaho iki? Nk'ubu mba naguhunze. Njyewe ngushakaho iki? Unshakaho iki nyine? Njyewe ngushakaho iki? Ubu nta kandi karimo wakora ahangaha, ni ukubyuka umena umutwe gusa, wagira ngo nta kindi Ariko kintu iri zuba ushoboye. riragusiga uri muzima? Ahubwo wowe riragusiga uri Ubu muzima. nturi buza gukanuka, ugakanuka n'ubwonko. Erega nta n'isoni. Ubu Umva indirimbo nkubwire. y'Imana naririmbaga aho igutwaye iki? Ngo indirimbo y'iki? Kuba Imana iguhagaritse ukiriho, ugifite uwo muntu urimo kuvugisha. Nyenyenyenyenyenye, ubwo sibyo? Ni ibiki urimo hano? Wabuze ikindi wakora? Ah, papa sava, ngiye gukoropa, umbabarire umfashe ubike iyo gitari, ntongere kumena ingoma z'amatwi. Uranyumva? Mbisubiramo, ntabwo ubyumvise? Ngiye gukoropa, ntabwo nshaka gukomeza kunjwigiraho. Ugenda ajwigira. Urajwigira, ntongere kumena umutwe. Reka tureke kujwigira, mama we. Ariko ntacyo. Hari ikibazo gihari. Oya, ikibazo kirakira, ahubwo ikibazo kirakomeje. Reka nkwihorere, reka nkwereke, reka nkwereke. Ugiye guhita umuhamagara se aka kanya? Oya, ngiye gupanga ya projet noneho. Se projet se? Nibwo agiye kubona uwo ndiwe. Buriya hari igihe wirukankana umugabo ukamumara ubwoba. Njyewe ntegereje kureba ko umuteguro wawe uri buze gukunda. Njyewe umutego wanjye urakunda, mon cher ami, urumva? Wowe ahubwo reka nkwereke. Ntibitagwamo rwose. Reka nkwereke, wowe genda uyizane, genda uyizane. Urase ndayizana aka kanya? Yizana aka kanya nyine kugira ngo uriya ze we. Nagize ngo ubwo wari buyizane nasohotse nk'igipangu. Oya, we genda uyizane, numara kuyizana nibwo uri busohoke. Ubwo agakombe se biragaragara ko ari igihe wari ugafite? Agakombe n'ubundi karaha gateretse nkaha gutera, uragasiga kuri iyi ntebe, agakombe ugasiga kuri iyi ntebe. Ikamennye? Oya yewe. Reka nyizane. Noneho ubwo nawe ugiye guhita amubwira se. Allô, allô, fumyamo, fumyamo, biri kuri degré ya danger. Wagize ngo zayigeze yihishira? Sinakubwiraga ngiye, byanze bikunze birahagera, ntago yihishiriye. Fumyamo wowe, je te dis bien, fumyamo. Sawa sawa, banguka, banguka. Okay, ariko nyine none se uraza gutyo gusimba imbokoboko? Garagaza ibimenyetso nyine. Ako man, ntabwo ibyo bintu tuba twabivuganye koko? Garagaza ibimenyetso, man. Voilà, comme ça, voilà, banguka, banguka, banguka pe. Nze nkwereke uko ndenze sha. Mwagize ngo umuntu aba ari mu rwego rwanyu. Umuntu ari mu rwego rwanyu. Ikibazo kirakomeye, ifite abana. Urabyitwara mute? Ifite abana. Oya, ariko ubwo ushaka ko byaranje none ndabigenza ntege? Wowe, wowe. Oya have, oya have, uretse bari bareke wowe, ntacyo bose. Akantu ko konka nako kakaba umuteguro. Zana mufasha ahubwo wereke akantu ko konka. Oya, akantu kumva bose nashaka impanga ebyiri z'abahungu se. None se urabona bari abana b'ihene atari adusekuru? Oya, uraza kubyaranja gutyo. Oya, turizana. Tugarure wowe, hita ugenda, hita ugenda. Tugarure hano, wowe hita ugenda, we hita ugenda nyine. Urumva zitatangiye kuyabeba, genda wajya we. Siga ku karahure hano, siga karahure hano. Zikamennye se, zikamennye se? Ndafatira bugufi. Uretse ngo agashyira hariya hejuru se, ko n'ubundi atabizi harimo. Ishyira hano. Ubwo ndebe uko byaranja, we genda itsimbe hariya. Njya hariya cyangwa ujye mu gikari? Mu gikari si uhanyuze akakubona wa gicucu we? Wowe urajya mu gikari, ari uko agiye kwa biriya bintu byo gusenga imyenda. Pasiteri ahavuye. Okay. Wowe pasiteri. Dore kariya gahene gafite uburaya, zabyara batandatu ahubwo. Ayiwa data we! Ayiwa! Mama Sava we! Mama Sava we! Ayiwa data we! Karabaye! Karabaye! Ayiwa data we! Karabaye! Do! Karabaye! Ujya usora? Njyewe nsara se? Nese urabona ko atabaye? Kandi dore ibintu usigaye wirirwa unywa, Papa Sava. Karabaye. Ibi bintu usigaye wirirwa unywa. Oya! Oya, karabaye! Karabaye se iki? Ni iki kibaye? Ahindutseyo. Ninde se? Ahindutseyo. Ninde se uhindutse? Ahindutseyo, ahita haza n'udusekurume tubiri twayo dutoya nka twa duhungu washakaga. Manudi, Manudi se hari ubona hano? Manudi ahita aze ahinduka ihene. Manudi ahindutse ihene. Ubu urumva uri muzima? Wenze wakana gafite uburaya. Bivuga rero birabaye, bivuga birabaye. Turagushimiye mwami. Turakwinginze ngo ukomeze kudutabara, komeza ugire ubuntu bwawe. Turakwinginze ngo ubufatirane Mana, ibintu byose nibikomeza guhindagurika nk'uko babigira. Ndafunga igiti kijya guhinduka hariya, ndafunga akameza kajya kugenda, ndafunga igitanda kijya kwiterura kikitumbura hasi, ndafunga televiziyo igiye kugenda, ndafunga ibintu byose ahangaha, ndabivunagura, ndabicagagura, ndabishwanyaguza, ndabifata nkabikunjakunja ya saprakasafate tepo ya interigaraze erevere peti ya posi ya monigrame iravosete po ya takayatete climatogenésite la venese la potete la patate dieze la velle forezo intercontina pala sakateno pashatatapa yatakayaka msingi kimukakatataduka udende bajia lavate ya tepo hashike Niko bigenze. Lovele. Ngiye kubona mbona ahindutse. Prengezeke ya tepo. Ibyo bintu uri kuvuga nibyo cyangwa urimo? Ariko se wowe ibyo mvuga nibyo? Haravuze ngo mufunge umunwa maze Uwiteka agira ikintu abibwirira. Iya papa yasatake yasatipo ira presete kerase na entreprise amosheke yasamole apopi yata pumpula pate aleke velo pela sate atata lasa pipi yatakata epe yasapro havo teke mole. Ndababwiza ukuri, mujya mukina mu bintu ariko bakakanya isi ibubarayeho. Mujya mukina mu bintu ariko birabarangiranye. Ibyaha byawe bigiye kukubirindura, ugenda uba umuyonga nk'uko ndamubona agenda ahinduka kirimoje, agiye guhinduka tiyagaze. Ibyaha byanyu, Ibyaha bya papa Sava, ibyaha byanyu, ibyaha byanyu. Mukaroti yahindutse igishinga cy'umuntu, ariko ubu ngubu hasi. Ngo agiye kugenda ab'imfubyi, ab'imfubyi yakubiswe n'inkuba, ab'imfubyi inyerera imwe yirera yumiwe, ku buryo ibintu byose azajya akora bizajya bintu ndayasaka yavu. None se niki cyabaye umukozi w'Imana? Ni ukuvuga ngo ibyaha byanyu bigiye kubakorera ishyano muri uru rugo, byose birababana umuyonga, birababana umuyonga. Umva papa Sava, ikiriho cyo ibyo upanga byose bigiye kukubana zeru, bigiye kukubana zeru. Ikintu cyose mujye kujya mukora kigiye kujya kibihene, ikintu cyose mujye kujya mukora ndafunga yapu hase pre pre koslepo. Ikintu cyose mujye kujya mukora kigiye kujya kibihene. Ihene nyahene si iyi ngiyi. Ubwo uri kuvugisha ukuri ko Manudi ari wabaye ino hene? Bityo rero arabarekuye. Nyine nari mukozi wa Manudi mbona abaye ihene. Ndababwira ngo icyo mugiye gukora cyose kigiye kuba ihene. Musengere fata ibyumweru bibiri, ibyumweru bibiri batarya bataryama batanywa batitsamura paka ya sepopo yapote. Uyu ni Manudi. Dore ibyo mukora byose bihinduka. Ntimwashegeye abana babiri, ntimwashegeye abana babiri. Yakatata ya msingi tazukane hene hene. Umva rero mama Sava, Imana ikubabarire. Imana imbabarire. Zinga, fata utwanguye, zinga, ntufate n'indangamuntu, zinga ibyaho ugiye. Ndafata ibyumweru bibiri ngusengera ntugabize Uwiteka, maze acagagura amadayimoni, kandi Uwiteka akomeza kugira neza. Hanyuma rero tumara gucagagura ibi ngibi, ndagira ngo ntuzongere n'umunsi n'uyu n'umwe kwemera Satani kwinjira mu mutima wawe. Uwiteka akubabarira ibyaha birimo ishyari, akubarira guteza hejuru umugabo, akubarira ubwibone, akubarira kwiyumva, akubarira na fraude interpashiate kama ya setepo. Imana ikubabarire. Fata ivarisi uzinga ducya turi hafi, uba ugiye. Ntuzongere gukora ikosa ryo guhamagarira umuntu mbere y'ibyumweru bibiri. Ntuzongere kugira umuntu n'umwe wizera. Nanjye ankozeho mvimbere. Hanyuma rero ibibereye aha ngaho bigira ibanga. Uko abagore mugira umunwa niko na Satani arushaho kugenda biyegereza. Ubu yakwata akagahera noneho mu mano yere frose kirasa pro yetapo epelefe kerase. Wumvise ibibaye bigira ibanga, ntuzavuge kandi uzongere kugaruka nyuma y'ibyumweru bibiri. Ntuzadutelefone, ntuzagire ubwira aya magambo. Udahinduka ihene. Udahinduka ihene. Karabaye hoya chepe irafrotelepegelaatelo irablasevelegetelilekelepo iyanese amazamuka. Turamanura, turakunja, turavunagura, turashwanyaguza, turahita ducagagura, turahita tuzifata, tuzikubakube. None se tuzigire. umukozi w'Imana, ni wowe nzahamagara Kuri cyangwa telefone yawe ukoresheje- hariho amafaranga yamutegera akamoto? Oya, ubwo arayafite, ariko arayafite. Ufite amafaranga yagutegera? Nakubwiye ngo umunwa wanyu ujye uba mugufi. Yego. Nk'uko handitswe mu munuza, ntibuka neza, ngo amagambo yanyu agira ate? Aba magufi. Ajya aba make. Make. Uramenye na nyoko ntuzamubwire ni izina ibibera ry'Imana, ahangaha. nta muntu Uko bavuga ibintu, uko bigabiza Satani. Hanyuma usenga ubudatuza. Yego. Nturye, nturyame. Yego. Kandi ujya kuryama ujye wisegura amaraso ya Yesu. Yego. Ngaho tumbuka. Murakoze. Ye, uceceke, ntugire ubwira ibyo banga. Umva, telefone yawe ijya ihora yaka, ariko ntuzahamagare, tuzakwihamagarira. Iminsi ntuzajya munsi y'icumu utegereje yuko bikunda. He frakase epu jagase pura epu ay acena se puke. Ceceka, wasanga atararenga, wasanga atararenga, yarenze, ariko basi turakora singusenge. Kavuna umuheto nyakujugunya kuko yari yarantesheje umutwe. Hakora rugore rero, narurebye ubona ko rufite amatiku. Amatiku gusa. Mbabwira ngo mujye mwirongorera abagore b'abakene bazaza bakabumva muka. Bonye akavumbi gatomo. Mwumeho numagaye. Umva pasiteri. Pasiteri, ariko pasiteri Urwagwa. Masana n'imirire. Nabajyana izi hene, vana hano, vana izi hene hano. Zajya kuzizirika. Genda uzirike mu Ubundi gikari. si izi Ariko mwazikuye? Ariko digidi ako gashati kavuyeho. Aka gashati se bari barangiza no kukadoda? Bakuye hariya kuri koperative neza, bari kudodera abashumba. Bibiliya ni igitabo cy'Imana se. Mbese ko ushobora umugore ucuruza ibigori iruhande rwo kwa Ntuza, rwo kwa Gerard, ahubwo aranyica. Umva. Akira mumenere. Mubwiye ko muzanira bibiri rero. Bibiri. Mubwiye- Ibya byo gukodesha biriya se? Oya, Oya, Bibiliya urumva? ni iki? Nta kibazo. Nyine njyewe ni agafanta Zirike ihene mu ndibumwe gikari. kugira ngo Noneho ariko, ahubwo uragumye nk'urwagwa cyangwa Urabona urwagwa kibaza ari tubyeri. Azana utubyeri. Kamere. Ko rwashimye umuneke unyere. Rukomeza urwagwa. Andimirira niba ari rwinshi, ariko Icara hano. Mukubitiyemo akantu. Ariko njye nabyumvaga, kumva ukuntu uri gusirimba. Wumvishe ziriya wumvishe ziriya ndiba ariko? Nkavuga ni muvuna metero ibyo ari bimwe nawe uri bubibone. Yashatse kumvumbura, nari ngiye guseka, yamutse pe. Iyo usekana Yamutse. Iyo usekana ari guhita gukubita. Yamutse Icyo gihe. pe, njye nasetse. Zirika ihene ariko. Yamutse pe. Zirika ihene, ubwo byarazihorera. None se mwankoresheje n'akaburushete niba Akaburushete nako nta kibazo. Nimeze nabi, ariko tubwizanye ukuri, mwaretse tugakora umushinga. Umushinga wo Zirika ko njye najyana n'abakiza. Utaza se, nawe banza yashimye amasengesho, ongera usenge. Umva se, umva. Genda mukurikire nyoko. Umuntu uri kudoda iyi ntuza ashobora kunyereka. Kurikira nyoko. Wake wemera. Oya, nemeye ariko. Aha ntabwo nkurusha ubwenge noneho. Urabondoshije kabisa. None ubuze ibintu bya yamutse pe, yamutse pe. Ukubise gutya nshaka guseka, ariko ndavuga nti Mbomotera mujyanye. Niyo se. Wose urenze. Sinzi. Aragiye, ngaho rero muzane amafaranga noherereze. Bigenze kwa kundi bigenza gutya, n'ubundi arabimenya. Zanga ufashe ibitabo by'Imana, ibikoresho by'Imana, zana tubivane mu nzoga. Ubundi akibasubizayo, subizayo hebu yakuyashike pro tukante ati papa yasapuye ati tipe hanemeze kuranze sinero kugukiza ibyaha kandi ukomeze ugire. Ariko se akose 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 akose, Mana yanjye koko, ariko se uratinyuka ukarogoya umwuka wera, ukarogoya umuntu yatangiye kwinjira yanzitse, uje kugira ute? Pasite, nari nibagiwe telefone yawe. Fata ibyo, fata ugende. Nk'ubu umwuka wera asubiyeyo byagenda gute? Reka nyifate. Iki kintu dore Satani ni ukurera agenda bigabiza. Hirya n'umwuka wo gukiza, tukamuvanamo ibintu, tukabiturumbura, tukamufata hose, tukahogesha ibintu bya omo byogesheje umwuka mwese. Nayifashe. Ariko se genda. Nagiye. Ibi rero no by'ukurugwa biragenda bidusubiza inyuma. Nabuze naho menya ako kintu ubuzwa cyane, aracyari hafi, aracyari hafi. Yagiye, habuze akantu kangana ngo none umushinga ko uciyemo, ubwo ngewe igihembo cyanjye bose. Mubanze mumpe amafaranga nohereza uriya mugore. Uriya wa Bibiliya se? Ntabwo Ese wowe ufite ikibazo cya Bibiliya? Amafaranga arahari. Ufite ikibazo cya Bibiliya? Bibiliya. Oya, nako zose ni izawe. 2 na 3 by'ishati ni 5. Bitatu by'ishati, ariko tegeka ishati wawe ni bitatu. None se aka nako nake? Eh, nako na none se Zose ndazimira. Tuza ari tugidigi se, jyaho natumiza utundi, naratumiza utundi. Ntabwo wanywa izi nzoga mbaka kana. Eh, wa mugani, ibikoresho by'Imana mubimereze. Umugore Mbibike. bwaragiye, ariko buriya uramumazaho ibyumweru 2 se gusa. Ibyumweru 2. 2, wenda boss wanjye araba aryama asinzire. Wa mugani, ariko ibintu nayinzanye byo gukinisha iyi myenda. Nutaha sha, urebe ukuntu witekerezaho wigarurira Imana pe. Amafaranga wenda yaguha, ariko uramumazaho ibyumweru 2 gusa se? Ushatse igihe nanamukwamisha. Oya, kumukwamisha oya. Namukwamisha y'ukwezi. Ukwezi byibuze boss aba aruhutse. Ikibazo rero nawe, ariko asa naho ari umupagani, umuntu wumvisha ibintu akabyizera amaso. Ubundi asenga, ubundi ko bamutegeye ku byo bamuziho. Apagani se kukurusha wowe wigirishaga iby'Imana, ibyo Yego, ibintu nubwo nabizanye imikino ikakwahuranya. Agenda atange gusaba Imana, erega aba ari amaco y'inda. 10 ntibirimo se? Banyongera 2 by'akamoto. 2 by'akamoto, wowe nangahe se? Oya, ariko Ntari w'inyamuri burya hariya se? Oya, nyamara ariko urumva. Uretse nkwereke, Oya, uretse nkwereke, oya, uretse ibi nkwereke, 2 reka uretse mbimuhe, nkwereke. reka mbimuhe. Zica icyiru ntange n'ituro ry'ishimwe kugira ngo Imana yumve kwicuza Ese kwanjye kwa nzatanga nyako. amaturo se Mfatira aya maturo. Wibuke ko nakinishije ibintu by'Imana. Ese boss, njyewe aya maturo se ari hehe, boss? Wowe se uzaba utura iki? Wa mupagani, uratura? Uretse nkwereke, zana Mwe- nkwereke, zana nkongere. Oya, Zana nkongere. Wabetsayo. Zana nkwereke. Noneho papa sava, nguriza ibindi 4, noneho ngewe nicare menye yuko ibyabaye byose ngomba kubyirengera. Rega buramba nirahuriyeho ivi wivu. Ako hantu hose uri gutubura amazi. Arimo arakora habiri. Mbihindure se mvuga ko byari imitwe? Muhamagare agaruke. Eh? Muhamagare ngo amafaranga make. Kwacyo reka gukunda iby'isi kuba ufite Ariko amafaranga. bakira. Nta mpamvu banakanga kaba gafite n'amafaranga, ariko ni agasambo. Mpereza ako kanuza akabandi, isubiza imyenda y'abandi kuri koperative. Ese icupa ritwara se? Twahashemo cyane mwambwa. Boss, ihene izi ihene nazikodesheje. Ubwo ntabwo ngufashije. Ubwo ntabwo nguhaye 14,000? Ntabwo ngufashije. None se igihe ntabwo nguhaye amafaranga? Si udupfu. Mani, 14 harimo Wanyongeye ibindi 2. Boss, wayamuha, yamuhe boss. Ntimukizirika ku by'isi, Ibindi muzabisiga. 2. Ubu se urapfuye? Yego. Boss, ihene njye nazikodesheje 3 kubera yazanye n'abana. Ayajyanye se utabireba? Abana nawe ni abagutumye. Abana bayo, ariko abana bayo. Ariko ntimukabone amafaranga ngo mushukure. Aya mafaranga nta kindi apangiwe. Ubuse umugore uteka ko atahari, ntabwo nzajya njya muri resitora ngiye ku Papa Sava.